nibizi umunsi ndetse sa ikiuzabuta ibikunda nyipira jam nibizi nubewe neke mizi nibizi jeta bizi sidi nga ushaka Umeze gute? Kwa kundi ndashima Imana Bintu nibi bombo drip drip Tugendele Tugendele Bibiri na cumi n'icyenda byagenze gute bro? Bro byari fire byari fire Byari fire fire ivanze n'amarira You know? Ako byose Imana niyo yonyine ibiri hejuru yabyo Ni nayo mpamvu twinjiye tuvuga ngo niyibizi Niyibizi All right, turi kumwe na Dr. Nganji, 2019 byagenze neza kuri Green Fairy Music kuri kariyeri yawe. Nanone ariko nanone turaza kugarukaho gatoya ni n'imbogamizi n'iki tugenda tubiganira uyu munsi. Abantu bari muri konji cyangwa navuga ngo turi mu biruhuko, turi mu kiruhuko cy'umunsi w'intwari. Aba ari byiza kugira ngo tunabigarukeho. Uyu munsi kuba dufite amahoro cyangwa se kuba twumva dukora trap kubera ko uyu munsi tumeze neza, duhagaze neza hari abantu babyitangiye bro. So tugomba no kububaha tukanabashimira. Aba ari byiza cyane. Reka turye sho sasa. Ya niyibizi, niyibizi. Hari abantu baguteza iminsi bro. Reka tuganire sasa. Tigedere rari. Okay? Hari abantu baguteza iminsi muri kariyeri yawe cyangwa utangira ibi ngibi. Urebye umuntu yagenda cyane cyane ubundi bikunze no kuba ku mwana akivuka kiva mu nda ya nyina. Bamwe barahijima abandi bagaseka abandi bagaserebura abandi mundu yeah no mu gutera imbere k'umuntu habaho ababyishimira n'abatabyishimira abandi batabyishimira nibo bagerageza gutega umuntu iminsi ariko byose Allah ni ubiri hejuru ya uyu munsi ubona abantu impamvu tugira ishyari cyangwa impamvu wenda usanga hari bamwe wenda bafite imitima mibi ku bandi ari ugushaka indonke cyangwa se ari ukubera gushaka kubera ko abonye bushi afite aho amaze kugera arifuza nawe gushaka akavuga ati cyamureba mutipe akagira n'ibyaka akanapfa rimwe na rimwe ubona wenda ari ukubera amaronko cyangwa gushaka kubona ibyo ufite mu buryo bworoshye undi cyane cyane njyewe nzi ko nkunze kubona ko umuntu ashobora kukugirira ishyari kuko ufite icyo adafite cyangwa ushobora gukora icyo adashobora gukora mbona aricyo kibitera kabisa n'amaronko reka nze kuri Dr. Ninde watangije Green Fairy n'iki gitekerezo wakizanye umuntu wakizanye akavuga ngo Green Fairy Music ninde muntu wakizanye akavuga ati reka dukore trap music The Green Fairy tuyishinga ntabwo byari kuvuga ngo dukore trap music gusa ahubwo turi muri Green Fairy kubera twakoraga music nibwo njye na Bush twumvishe nyine injyana turimo gukora harimo ikintu kiri different so nagize idea ibintu bya Kenya trap tubivuga yari idea ya kera nari mfite kuva za dag style ziza za ki twakoraga kinyadagi n'ibiki byose kinyajek mpuye na Bush turimo gukora song twari tumaze gukora beat ya zombi tukimara kuyirangiza mpitamo ati man this style is Kenya trap kabisa ndo bitangiye ako kandi icyo gihe tubivuga no mu ndirimbo twa tu trying gukora ikintu cy'umwihariko iyo ahantu noza yavuye Green Fairy no mu
umukomi wanje wabimbwiye ya bamwita Cedric yaho yarafite nge ni gaga secondaire we agira la chance abone ibikoresho bya studio n'icyaranyegera nganje nabonye studio ukomba kuzaza ukayikora tugomba kwita Green Ferry njya kwiga ngarutse nsanga abirimo ariko abivamo naye ndabatira let me push okay. What we are good to na Bushari, Choje, Harimon abandi turi buze kujyana twakoraga home, no studio twarishize kuko njye nandi ku ishuri. Ntabwo nabashaka kujya ahandi hano ho gukorera. Turi home no nakoranaga na Pogatsa cyane. Pogatsa dukorana cyane. Yaba afite Grand Frere wiwe w'inshuti ya Pogatsa. Bahuye aramubwira ati mfite petit frère araririmba n'iki amuzanira indirimbo anyumvisha indirimbo ndabaye ati peta ararenze uzamuzane dukore tu araza turakora kuva icyo gihe hari 2013 twakomeje kabisa ibyo bintu biri bibiri na cumi na gatatu turi 2020 bisa nk'aho mwatangiye kera ariko abantu tubamenya 2018-19 reka ngaruke muri urwo rugendo ndagaruka kuri Bushari ho gatoya stress mu muziki zibamo kumenyekana biragora bitewe nuko 13 ni kera bro kera cyane ni irihe banga cyangwa se ni na yahe navuga ngo maranga mutima yawe ugenderaho bitewe n'igihe watangiriye ariko ukabumenyekanye ubu ngubu ubona ari iyihe mbogamizi wagiye uhura nazo cyangwa se wowe ibyo utekereje ubona ari iyihe mpamvu bro impamvu yatumye menyekana ubu ngubu kandi twatangiye kera wundi ngiye mbifata ko ni kwihangana birarema ni kizere kikarema ya nagize kwihangana byigishijwe n'umuntu mukuru wanjye Big Papa Boss mukuru Dr. Nganji anyigisha kwihangana anyigisha muri make yanyigishije kwicara nkavuga ati nshobora gukora ubu ngubu nshobora guhinga ubu ngubu nkazasarura muri 2030 natangiye gukora muri 2020 ya anyigisha icyizere ndihangana ndategereza turakora cyane kugeza ubu ngubu navuga ko aribwo dutangiye nko gusarura ku byo twahinze kuri muri 2010 na 2013 ugeze ucika intege 2013 uri kumwe na Bushi ukabona wende ibyo turi gukora biragenda ntibigenda bamwe wenda barabikina abandi ntibabikina harimo imbogamizi rimwe na rimwe ugasanga wenda n'ibyo mwakoze abantu ntibabishima wowe kuri wowe wabibonaga gute wigeze ubitekereza ko hari umunsi umwe icyo kintu kugitekereza kiraza ariko hari ahantu nigiye gusoma ikintu burya si ngombwa ko wa blaming abandi maybe wowe hari ikintu butarakora kugira ngo ibyo bintu bigereho rero sinavuga 2013 n'ubu ngubu na skills zaratandukanye yaba njyewe yaba na Bush ibintu bigenda bikura rero ni byiza yuko twari turi wenda mu kwiga cyangwa nyine ni jani n'inzira tugomba kunyuramo mwari muri gukamba kamu cyangwa turi gukamuka ibintu byahita ntabwo byahita bitangira bihite bigera kure bisaba inzira nyine binyuzamo ubona hari abacika intege kubera ko bashaka vuba ndavuga ati ndashaka kuba nka Dr. Nganji ndashaka kuba nka Bushari vuba hari abantu bacika intege cyane kabisa ukabona arumva nasohora first song akigera muri studio leta ablowing ariko njye iyo mpuye n'umuntu abona ati icyiza ni uko wagenda wevure iwawe uhinduka nyine aho urugenda nyine ukura muri ati yawe good washaje imburagihe kubera ibihe ngendeye muri n'ibizi kubera icyo washyizemo iyo vasi kubera icyo wanditse uwo murongo nashaje imburagihe kubera ibihe iryo ni ijambo nakundaga kubwirwa na mama wanjye mbyara umubyeyi wanjye nkunda cyane kubera ukuntu natangiye muziki nayitangiye nyiri umwana yabonaga nanjye ubwanjye nari ndi umwana na mama abona ndi umwana akaza avuga se bimeze bite ubwo ngubwo navaga igikondo nkajya Kabeza aho studio yabaga Green Ferry Music buri munsi n'amaguru guhera mu gitondo saa moya
nkagera yo sayine buri munsi namaguru iri aka burimba sonative bayobatse tureba urumva bra Mary akazaza ndeba akavuga buri munsi nukiryana saa sita uragenda mu gitondo ukaza ninjoro bimeze bite utangiye gusaza imburagiye agati uko bimeze ubwo arashaje imburagiye ubona wenda ubuzima umuntu abayemo cyangwa se ibyo anyuramo bishobora gutuma ukura vuba cyangwa ugasaza imburagiye nk'uko uwo murongo urimo cyane kabisa cyane kabisa bitewe n'uburyo ubamo ubuzima ububamo cyangwa inzira ubucamo bishobora gutuma usaza imburagiye cyangwa ukaba maco wa mu mutwe na kati imuhira ninjira gasima reka garuke kuri album yayo ku gasima na kati imuhira ninjira gasima uyu munsi ubona kuba umuntu ashobora kuba ari mu rugo ameze fresh ari jya tekereza ku buzima nyina ruko ngoko ariko yasohotse ahita abona ibindi bintu bitandukanye kwe tugira ubwoko akavuga ati ibintu bimeze kuriya najya ngire album yayo ku gasima ni album ivuga ubuzima wabayeho ubuzima wanyuzemo ni album igaruka kuri wowe cyangwa igaruka no kuri societe turimo muri rusange cyane cyane ubundi music yanjye nkunze kuyikora ari njye irebaho cyane mba mvuga kuri njyewe nasanga noneho hari n'abandi bantu hano hanze dushobora kuba duhuje live ugasanga umuntu yumvishemo gutyo ariko cyane cyane mba nivuga kuri njyewe kubera iki wakatiye muhira ukinjira gasima kandi Mary yaramaze no kukubwira ati ndabona utangiye gusaza imburagihe noneho uhita unamukatira ujya ku gasima nashakaga kugira mbashe kureba ibyo narabona n'amaso yanjye biri hanze street ku gasima nicyo kintu nashakaga kureba kuko ntabwo nari kuguma home ngo mbashe kumenya ibibera ku gasima cyangwa ngo mbashe gusaza imburagihe nashakaga kureba ku gasima bimeze bite ubona byoroha kugira ngo umuntu afate umwanzuro ushaririye navuga ngo umwanzuro utaryoheye ubuzima arimo cyangwa utaryoheye ubuzima bwe kugira ngo yige ndetse anakure kugira ngo nawe agire ubuzima bwe ni nk'umwanzuro wafashe ukatira mu rugo ukajya agasima kugira ngo umenye byinshi ubona iyo umuntu afashe umwanzuro ushaririye hari igihe bishobora gutuma nawe amenya byinshi kugira ngo ubuzima bwe bugende neza ubundi mbona ntabwo umuntu ari we ubyifuza avuga ati ngiye ngomba kurya inagara soryo cyangwa ngomba kurya izi mbwija ntabwo umuntu aba ari we uba ubyishimiye ahubwo uko ubuzima uko ugenda ukura ubuzima bugenda bukwereka izindi nzira ariko iyo ubashe kugira ubwoba nta kintu ubasha kugeraho nibwo ngiye nafashe umwanzuro navuga ati iriya nzira ishobora kuzangeza ari imbere reka nyikomeze naciye ku ruhande narebye ku ruhande ndebe ikizavamo nkanje uyu munsi umuntu avuze Kenya trap niki wishimira iyo umuntu wumvisha abantu bose bari gukora trap bahita Kenya trap niki wishimira kunjyana nk'iyo ngiyo 2013 turi 2020 ni imyaka myinshi ariko tuyimenye 2019 bro niki wishimira muri iyo trap muri Kenya trap kuri iyo code Kenya trap ikintu cya mbere numva nishimiraho cyane nuko ni ibintu bya inspiration na n'urubyiruko rwose bumva babijyamo bakabikora kandi ndumva ari injyana ya presentinga Rwanda cyane kubera uyu ugendeye ku muco wacu ibyivugo n'iki byari mu buryo bwa rap ndumva nuko nyine tubivuga ariko ni poetry biriya bintu ni poetry iyo njyana rero ya Kenya trap numva ariyo njyana y'abanyarwanda tu kuba abandi bantu barimo kubikora abandi bana hanze barimo kuvuga ati dukore Kenya trap ndumva ni inzira nziza turimo kujyamo ya music nyarwanda gufatanya tugateza imbere music yacu kuko ahantu music yacu iri ujyanyije n'ayandi mahanga no muri Afurika cyangwa iki turacyari hasi ariko hababura uwo mwimerere wacu tubajyanamo bakumva nyine injyana yacu
Yeah. Bibiri na cumi na gatatu turi bibiri na makumyabiri hari umwana ushobora kukubona bibiri na cumi n'icyenda cyangwa yaje muri Kigali Arena akabona konseri igenze neza akavuga ati nanjye ndashaka kumera nka Bushali ndashaka kumera nka Dr. Nganji ndashaka nanjye gukora Kenya Trap yabikora icyumweru kimwe amezi abiri akabona bitagenze neza agatangira ibindi bibazo cyangwa akavuga ati ibi bintu ntabwo bishoboka niki bagakoze uyu munsi niba uvuga ngo urubyiruko runini ruri kutureba urubyiruko runini ruri kwinjira muri Trap urubyiruko runini rushobora no kuba rudukurikiye muri aka kanya ariko hari ikintu bagomba gutekereza mbere y'uko bakora icyo kintu mbere y'uko binjira muri icyo kintu uyu munsi ko uhagaze uko gushahagaze uyu munsi ko duhagaze twese muri rusange muri entertainment hari aho byatangiriye hari ukwihangana hari ugushyiramo ingufu nawe hari ibyo wakoze kugira ngo bigereho ubona uyu munsi umwana udukurikiye muri aka kanya umwana ukurikiye cyangwa umubyeyi ukurikiye RTV muri aka kanya niki yagatekereje kuri injyana niki yagakoze kuri injyana ikintu numva nyine navugaga kuba iyo nzira yose twarayigenze niyo njyana ikaba yakwigaragaza ikintu cya mbere navuga ni consistent ukumva nyine yuko icyo kintu gishaka kandi ugomba kukigeraho ikindi ni nyine ukabihigiye nyine ukihangana ukavuga ati wenda niyo byaba nyuma y'igihe kingana gute ariko nzabigeraho ikindi numva cya mbere na mbere dukeneye nk'urubyiruko ni ugufatanya tugashyira hamwe ko Green Ferry ikintu cya mbere kidushyize hamwe ntabwo ari just Bushali na Nganji hari abandi bantu bari inyuma batanaririmba so ubona rero ari byiza kuba dufatikanya ibintu byose tukabikora nyine n'intambwe tugezeho ni kubera gufatanya rero nicyo kintu cya mbere numva twashyiramo ingufu cyane mbere wenda yuko dukina highlight ya Kigali Arena concert wakoze nziza cyane muri East African Party reka ngaruke ku ndirimbo yawe niyibizi ni ukubera iki niyibizi ni ibibazo wari umaze kubona ni abantu bakwegereye hano hirya cyangwa n'ubuzima twari tunyuzemo wangiza ukavuga ati imana niyibizi ibyo ngenda nyuramo ibyo mbona abo mpura nabo ibyo ngeraho imana niyibizi uyu munsi umuntu udukurikiye niyibizi kubera iki niyibizi impamvu nakoze project nkayita niyibizi urumva guhera muri 2013 kugera uno mwaka turimo umwaka w'imanga bro imana niyibizi kabisa niyibizi ntago tugeze ahangaha kuko ngo twagumye muri home store ngo tugume muri studio ngo dukore tuzasohokemo ari uko indirimbo yacu yageze hanze twatangiye kumenyekana wapi kabisa twaciye inzira nyinshi dushaka ubufasha ku bantu benshi ariko ntabwo byagendaga hari aho byacagamo hari naho bitacagamo niyo mpamvu rero nahise nkora indirimbo bita niyibizi hari igihe umuntu ashobora kumva indirimbo cyangwa relax akahita avuga ati hano uyu mujama ariko mbanza yarahuye n'ibindi bintu birenze imirongo myinshi irimo ni wowe yagarutseho cyangwa ushobora no kugaruka kuri Dr. Nganji cyangwa njye n'abandi bantu ni wowe wavugagaho cyane ni wowe wivugagaho ni njye wivugagaho cyane kuko nanjye ntago ndi umwana wo mu bisuperi bya cyenda bitatana na firigo ngo wenda ngo meze neza najya areya muri burende pfiri iwacu natwe tubabika kayo urumva ni imana ibibizi kugira ndetse gutya imana ibibizi imana niyo guru niyibizi kabisa ntabwo wigeze wiheba gutangira ibingibi 2013 ukavuga ati Nganji reka tubireke tundabona bidashoboka njye nigeze kwihebaho muri music nigeze kwihebaho ariko narabuhura na Dr. Nganji ibyo bihe byigeze kumbaho narahura na producer Dr. Nganji icyo gihe ndabyibuka nari nyiva muri korali navuga ati waririmbye muri korali bro ya mama iyi korali bro ni korali ari wacu muri burende Gikondo aho bita ADPR ni muri ADPR sejemo ADPR korari bayita Maranata waririmbye muri Maranata kabisa barakwirukanye cyangwa wavuyemo hagati ndabona atari ibyawe bacukije abantu hari ukuntu twagendaga dukura bagacutsa bakabashyira mu makorari makuru njyewe yancukije nari nyiri ka kiriku ariko nyine nabo gati kubera n'ubuzima nari nabagamo uburyo tag life nayo imazemo iminsi hagati rero korari yaramfashije inyigisha ibintu byinshi nanjye nagenda nka trying
kwikorera music yanje ku giti cyanjye. Okay. Wari rimba giri hejwe bro? Baze. Biraga ikibaze kabisa. Nibaza na yinde washobora. By the way marana tareka twashimire cyane. Hari cyo bagufashije kurari marana tabura mwarakoze ushaka gusagaze neza. So uheruka kujya gusenga muri ADPR ryari bro? Numbeshe. Bro. Long time yo. Ah long time ngo iswari nyikubitira muri Moscow. Ago gusenga muri ADPR biruka kera cyane kabisa. Okay. Ndagira ngo muri aka kanya ngiye kugutungura kubera ko turi hano abantu benshi baradukurikiye kandi turi hano kugira ngo turuhuke. Ndagira ngo ndirimbira akaririmbo k'Imana ukunda. Ibaye ari muri maranata nanezerwa ariko iyo ukunda. Ndaje niyo narigiye kugushakira bro. Eh kabisa ya maranata bro. Yeye. Ndagiye gushakira kare. Gurukundo wehe rukundo. Rukundo rwacu ni Yesu reka mbabwire ibyo yankoreye mumeje yuko agira neza haleluya tugendele arakaze cyane bushari reka wenda dufate umwanya ho gatoya tugaruke muri East African Party yakoze performance inza tugiye kurebaho highlight ho gatoya wenda twite tunagarukaho hari ibintu nshaka kukubaza kuri Green Ferry ho gatoya uburyo mwinjira uburyo muhuza uburyo muri kumwe abari ikintu cyiza nabonye kuri stage ndavuge ikru yose ije kuri bushari uyu munsi niwe ufite performance ariko uburyo mwari mumeze ibintu mwarabiteguranye reka tubanze dukurikire highlight ya East African Party undi tuze kugaruka nyuma dukomeza n'ikiganiro cyacu ndi kumwe na Dr. Nganji ndi kumwe na Bushari ngiye like this is RTV ni versus awuri ho komeza ugira ikiruko cyiza kandi umunsi mwiza ku muntu wese ukurikiye televiziyo Rwanda mugitondo cyo kuri uyu wa gatanu tariki 18 kwakira 2019 Imana jambo nka bushakoresha ibyo byo bwenge reka ngarukeho gatoya ubona uyu munsi imana yarahushyemo nkuko yisabye ngo umunsi umwe imana izahuhamo zimeze bite 2019 ubona ari kimana yagukoreye bro ah imana yakubisemo gatonyanga eh yakubisemo ka drip nanjye ni umwaka nago nari niteguye ko ibi ari uwo mwaka nzatangira kuboneraho ibyiza by'akazi nakoze kuko nahoraga niteguye mvuga ati umwaka uzaza ariko naza umwaka wariwo gusa nyine Imana yankoreye bikomeye iramfasha kubwa amasengesho y'ababyeyi n'abavandimwe n'icuti Kinyatrap Gengo Genghorn ya amasengesho yabo yaramfashije Imana iramfasha umunsi ku wundi Imana irabikora 2019 nako nayo byiteguye big bro ariko nanjye byaranonguye kabisa ya umunanyura mu bintu byinshi ariko umunsi ukaza ariko mbere yuko umunsi ugera cyangwa kugira ngo tukumenye imbere yuko tumenya Dr. Nganji hari ibintu mwa mwarakoze abantu batamenye mwakoze album zinga abantu batamenye urambwira unambwira uburyo ufata gukora ibintu abantu nibamenye wabitayeho umwanya bro Yeah. Gushi. Reka duhere kuri doctor. Ni album zinga yakoreye bushara abantu ntibazimenye. Zagutawe umwanya. Ariko urebye twatangiye gukora albums kwa 2018 nibwo twasohoye album ya Nyanyiramo bande yari Rota Bati yo yarababaye iriho Nyiramo bande
guhera icyo gihe ubu ngo nko kuri ngiye ku giti cyanjye muri Green Ferry tumaze gusohora album zijya muri 15 kurenza hafi aho ngaho ni nyinshi album 15 ariko kubera we plan nko kuri Bush ni ibintu byumvikana kuba bya kwigaragaza cyane muri 2019 kuba yarasohoye nyiramo bande agapugumya pushinga agakora indi ya kabiri nta kuntu atabona umusaruro kuri album ya kabiri byanga byakunda album ya mbere yari iriho indirimbo zikubiye hiki cyangwa se incamake ya album ya mbere yari imeze gute yari iriho indirimbo zavugaga kuri ni message twa y'ibihe twa tuvuyemo kuko impamvu nakoze iyo ndirimbo iyo album bitanyira mu bande ibihe twa tuvuyemo twakoraga ibintu niba turirimbye indirimbo ikatugarukira tukayivibinga muri genyelo twenyine na kujya hanze urumva deja byari bimeze nka nyira mu bande ukavuga ijwi rikagusubiramo rikakugarukira niyo mpamvu nakoze album ndavuga ati reka nyite nyira mu bande yari kubiyemo indirimbo ubutumwa bwazo mu ncamake no gukora ikintu nihagire umuntu kibona cyangwa nubone ishimwe cyangwa nubone ko nubone ko hari nubone hari n'umuntu numwe wenda abashe kukibona niyo mpamvu nahise nyira mu bande kuko ni ibihe twari tumajije iminsi tuvuyemo muri kuri album yawe kugasima ku ndirimbo yawe kugasima harimo umurongo uvuga ngo nuzihebe azaza vuba kandi azaza uvugaga nde bro navugaga do navugaga Jesus navugaga bro ni navugaga cyane ku kintu ushobora gukora ugategereza inyungu yacyo na mpamvu yo kwiheba inyungu anytime igomba kuzaza aho wavugaga Jesus mufata gute Jesus Jesus mufata n'umupampe wepfiriya mu bihugu byo mu Bisirayeli story ye nyine kutumwumva uko mufata kabisa nta bindi birenze kubera icyo wavuze ngo ntuzihebe azaza kandi azaza vuba impamvu nabivugaga nyine hari umuntu uba warakoze cyane nk'urugero nk'umuntu usenga aba yarasenze agasenga ngaho mu butayu zakanyarira agaterera imisozi ugasanga we nyine icyizere aracyafite icyizere yuko Jesus azaza ariko nanone yagira mu kibazo mu gihe ari mu bibazo akibaza ati se Jesus azaza ryari nyine naramwihanganishaga nanjye ku giti cyanjye niyihanganisha kuko narahinze ndahinga gusarura bitaravamo bitaraza urumva nanjye niherezaga icyizere avuga ati nuziyebe azaza vuba Nganji inzozi wari ufite kuri Bushari inzozi wari ufite kuri kariyeri yawe cyangwa se kuri kariyeri ya Green Ferry iyo mvuga wenda Green Ferry harimo abahanzi tujya tumenya wenda ndaza no kugaruka kuri Beatray wavuyemo gatoya ariko harimo Slim Drip harimo Ice Nova harimo abahanzi benshi batandukanye harimo kuri stage nawe ubonye muri iki East African Party inzozi wari ufite kuri crew inzozi wari ufite kuri kariyeri yabo uyu munsi ubona wenda birashoboka biracyashoboka inzira turacyafite inzira ndende ubu ngo navuga ko ari nk'itangiriro kuba ubona twavuye muri ibyo bintu yaririmbaga bya nyiramubande kuririmba bikugarukira noneho hari sport byibuze umuntu wenda yakubona akabona icyo ushoboye rero inzozi mfite nkunda kubivuga ndashaka wenda hano mu Rwanda tubona umuntu uzatuzanira Grammy byazaba ari ibintu birenze cyane naho tutarahagera twaba turimo kwibeshya kabisa ko hari ahantu turagera kabisa reka nze kuri Bushi Dr. Nganji avuze iki kuri kariyeri yawe ku bitekerezo byawe ku ndirimbo zawe ku myandikire yawe kuri kariyeri yawe ubundi Dr. Nganji ni umuntu cyane kabisa ni umuntu w'agaciro kuri njyewe ni umuntu wakoze izina Bushari Bushido ni umuntu wakoze Kenya Trap ni inkingi
ni nyingi ya mwamba ewa na Samson niyo yaza ibisajya noneho bigera ku gitsitsino yeah. Agapeza kabisa agapeza akoya kagwa kwisima nyingi tarabana nana kanu na gato karavaho ni nyingi ikomeye cyane ya yeah, okay mm. Slim Drip numra peru meze gute kuri wa umufata gute mu kwa ubu gubu babwita Dripology Dripology Nubwicaye cyane narakubita rashwanya gusa Kenya Trap muri Kenya Trap akora ibintu bidasanzwe yeah akora ibintu bidasanzwe mu muraperi w'umuhanga manega sinzi uko namuvuga kabisa yeah after album agiye gusohora vuba bita Yola Yola ari indirimbo bari wa ndakamenya ariko Slim Drip uyangane nda kazi nitigedele irarivi ya yoko ngoko imeze ikangaruke kuri Betray Betray umufata gute kuri we Betray mwarabanye muri Green Ferry uyu munsi nago ari muri Green Ferry bitewe n'amahitamo ya buri wese abafite amahitamo ye nago njya ntinda kuri ibyo ngibyo ariko nanone hari igihe umuntu abana n'umuntu akaba muzi akabana n'umuntu kandi akavuga ati uyu mujama twabanye fresh n'ubwo mwifuriza wenda ko yagiye ntago muzi cyangwa ngo twirengagize Betray avuze iki kuri Bushi mta boss mukuru muheto one love gambere na mbere one love no mu trapper mwiza street manega drip bintu byose arabifite ya myandikire myiza nawe ari mu nyingi zikomeye muri Kenya Trap Kenya Trap music ahari hose a ningishiga nishiga ryo muri Kenya Trap kabisa muraperi mwiza cyane wabyakiriye gutava muri Green Ferry byarambabaje ariko nanone nago nakindi kintu nari kubikoraho kuko yari amahitamo ye yaranabipanze uyambiye ko yabipanze ibintu bye biteguye nago nari kubitindaho cyane kuko yarafite gahunda ashaka gukomeza kandi kuva muri Green Ferry nago ariko nago twari du umubano wacu nago warangiriye aho ngaho yarafite uburyo ashaka kuzamura ibintu bye ku yindi level Okay, mu minota mike turinjira mu gasima ho gatoya twumve ku gasima tugaruke ariko hoya reka tujye ku ipafu vuba reka tujye ku ipafu ho gatoya ubundi tuze kugaruka ariko mbere yuko tujya ku ipafu ho gatoya Dr. Nganji nabonye interview ahantu Betray avuga ngo niwe wamuteranyije ngo na Bushari ariko ibyo numvishe Bushari avuze nta guteranya numvishemo numvishe ko amwiye ngo ibyo Betray yambwiye nuko ibintu bya yabipanze ibintu biri ku murongo kabisa cyiza wowe ubyumvishe wabyakiriye gute njye mbyumvishe sinzi natunguwe ko nta kintu mfa na Betray ko urabarumva producer we nago amukorera album ebyiri umwanga urumva byarantunguye ariko ndavuga ati maybe it's a strategy kwe sinese wamenya tu urumva byarantunguye ariko nta kibazo mwigeze mugirana kino muri Green Ferry amukoreye album ebyiri album amaze gukora zose ninjye producer wazikoze the most izakozwe zose to nyinshi ubona hari icyo Green Ferry yahombye kuba Betray yaravuye muri Green Ferry ikintu navuga wenda yaba yarahombye Green Ferry like is that movement nimba kuko mubona Betray bwa mbere nabonaga nyine hari umusanzu agomba gutanga kuri Green Ferry nyine n'umusanzu ni nko kugerekuye kuri indi tu rero iyo umusanzu ubuze ntago wavuga ngo nta kintu kibuze nubwo hari hakiri izindi ngufu zikomeje nyine gukora ariko I wish him ibintu bye abikore neza ikintu nifuza ku musani wese twahuye muri Green Ferry nifuza yuko yatera imbere ko wagiye ubona like nka Amaron yavuye muri Green Ferry ibintu bye birakomeza nyine ni ibintu byadushimishije kuri jani yacu kandi nayo biradufasha biduteza ingufu n'abandi basigaye muri Green Ferry bakagumya bakorana ingufu n'iki n'iki icyo kintu cya collaboration kiba gikenewe ko ntabwo wavuga ngo najya guteranya umuntu ngo mubwiye ngo arakwanga Bushari ni umuntu ukuze
ari hitiramo ntago najya kumubuza ngo ntuzongiye guhora na runaka ntago bishoboka tu na it's strategic way and I respect that ako ntago numva una interview hari urwango rwaje mu mutima turabantu hari igihe ubona ikintu ukahita uvuga ati ariko aha nisigeze ubu ngubu ntago wakwanga ubuze navuga ngo ndakwangira iki andi sigeze nta mpamvu yo kwanga umuntu nimba haragaragayemo n'icyo kintu nabwira Bitre azaze nako ndanye na namusanga tukiyunga man ko nta time weyo nta time y'urwango Nse nakugira ngo ndakwanga laki. Yeah man. Ntako byibishoboka. Okay. Yeah. Yes, Bitre niba dukurikiye cyangwa se niba hari n'umuntu wenda uri muri management team ya dukurikiye. Yewe yumva namuhemukiye ikintu cyaricyo cyose namusaba imbabazi. Ko ntago sinumva ikintu muvandimwe wanje twajya gupfa ibintu by'ubusa. Like twakakuriye ko twarabipfuye mbere cyarakorera two albums. Yeah, kuko niyo muri studio habari chemistry muamuseka muamu nyine habari chemistry ntago akora indirimbo ngo yirangize hatari yo chemistry yeah okay nta kibazo gihari hagati ya Dr. Nganji kuri we na Bitre turifuza ko umunsi umwe nzabahuza tukagakoramo collaboration nziza cyane ubundi bikagenda neza turi hano kugira ngo nta kibazo tuba dukeneye kumva ahubwo tuba dukeneye kubona impano z'abana b'abanyarwanda umunsi kundi zitera imbere impano z'abana b'abanyarwanda umunsi kundi zikora bya bindi zifuza gukora in time sometimes nyine bizamo ariko ni showbiz nuko abifate nkaho ari ukuri ijana ku ijana ngo shyireho kashe abari showbiz twigendere ku ipafu okay let's go ko basicyaze nyomu zingano te ese wat Yabu mutu mukuru itara ninguru nibigezi bukuru cyane yo mungungudu umwana dira nyina wene yumve niho naje suko numva genda tuje icyo wakunze wagisiza ho wapfuye yageze ku gasimu umwana yaratuye kagegera ndebe ukuna tamira afite ipafite y'ubwoba ntabwo mbyemera ngaho ndebeda kajuji nawe yanapeveda yanakwemera hakafi pafakayi wasikazi nyumu zingarute ese watete imitwe kanje nazindutse imitsi yarute Kisukuri uyu munsi warize pongi nago yava bo make puff modera stuff make puff modera stuff make puff modera stuff make puff modera stuff make puff sound no much fool Kenya drop this is me bugira have a wizard in Macau wizard is a cool down die got for my mother say why Nibushaka kuba boss na ukabudyungo Hichu sabga nukuzinduka we dira bidako Icharu bizi imiti ya dutambi tikon Ibaza DC na chizebe yuko mjavuma Kova he, koja he, kova he, wadeba he Himi siji yava he Umekwi pafu, singongi mavu Odera stafu, umekwi pafu Imiti nisi sigi visa Narasim jutem bunu wusa Dabi menyo Ichizere chiraru machikare midi Oschazi nyumu zingarute Ese watete mitwe Kwanje nazi ndute Imiti yara nute Kangu kizu kuri uyu muti wari zeru Pongi nago yava mo munda hari zeru Mekwi paf, wadera staf Mekwi paf, mekwi paf, wadera staf Mekwi paf, mekwi paf, wadera staf Yeah.
Bashar Bushido Bushi turi kumwe na Dr. Nganji cyo turi kuvuga nta kindi ni movement ya trap music ni movement uyu munsi turimo ni movement kandi ya hip hop mu Rwanda uyu munsi duhagaze gute mu myidagaduro uyu munsi 2022 turifuza kugera he 2022 turifuza kubona izihe mano nayo mpamvu tuba dufite uyu mwanya nka Versus tuzana mu talent and passion kugira ngo bigende neza cyo dukora nta kindi dufata benshi batandukanye barangiza kandi bakazana ndetse nibyo bafite kugira ngo tubyereke abanyarwanda muri rusange turi kumwe kandi n'umuvandimwe hano nanone twari turi kuganira ndagira nkubaze ngo uyu munsi Green Ferry urifuza kuyibona hehe Green Ferry ndifuza yuko nyine yaguma izamura new talent kuko hari abantu benshi hano hanze bakeneye nyine kugaragara bakeneye sport ko urebye nicyo giye duhora na Bush Bitre ntago nyine nta muntu wabonaga ukuntu nyine tarabafite nta wabibonaga ariko iyo bahaye ingufu buri wese akwereka icyo ashoboye nko kuri Green Ferry rero nicyo kintu cya mbere nifuza ndifuza yuko twagumya tugira izo mbaraga tukagira ingufu ziza ziri external ku buryo tugumya dupushinga ibintu byacu tukazazamura idarapo ku rwego mpuzamahanga kabisa great kwamamara ni sawa bro cyangwa kwamamara ni bibi iyo wa mama ya benshi bahita bakubana twarangiza tukakumana kuko dushaka yewe wabonye kwamamara kuba umustari ni sawa cyangwa ntabwo ari sawa nawe wabicikira kuko nawe kuba umustari biri ku isi nanjye naravutse ndi ku isi ikintu cyose kiri ku isi ufite umwuka w'abazima ukiri ku isi nta hantu wagicikira kwamamara kuri njyewe ni sawa kuko bituma nikubitira kapongi nituriza gake gake nta bintu byazagara gugaho guhahiye ubu ni ukwituriza kabisa kwamamara nta kintu bitwaye ubona discipline imaze iki muri kariyeri y'umuntu ibyo akora byose niyo abikoze ariko agatekereza ya discipline ye discipline igufasha kubasha no gutekereza imbere ibintu uri gukora bimeze gute urabihande urabigeza kuri nde discipline ni ingenzi cyane kabisa okay ninde ukwambika bro nyinje muri fashion mu gace bro ama drip ya nubundi nibyo nashakaga reka ibibazo byanjye mbishyize hano gatoya ndagira ngo umbwire ninde wakubwiye ngo uhitemo izo nkweto gutyo bro bahita fe ngi bahita fe ini vans okay petro moto ninde uguhitiramo ukuri buze wambaye ninde uguhitiramo fashion mfite nkuko wabivuze kinya trap ni gang hari gang horn hari antic dust urumva izo ni gang zose eshatu zishize hamwe zibyara ikintu bita feye dufite sitire ibyangwe byacu imigwisho imwe uteguru ukagenda waguye biva muri feye feye niyo dukorera umuti drip umunsi ku wundi kabisa imana imaye iyo mpano yo kugenda niyambariye inkweto gutya ariko ntabwo byavamo iyo umuntu akoze ibintu hari igihe imana imufasha buriya mu gukora ibintu hari ukubikunda hari kugira amahirwe akabamo n'ubuntu bw'imana iyo ugize ubuntu bw'imana ugenda uhura n'abantu batandukanye cyane kabisa iyo uhuye n'abantu batandukanye twabitangiriyeho hari igihe uhuramo n'abanzi cyane ugahuramo n'abakunzi ugahuramo n'abandi ntacyo bibwiye warwara wamera gute ibyo birakureba nta kibazo kuko umwanzi iyo urwaye araseka ariko nanone wa wundi ugukunda arababara ariko wa wundi uri hagati yawe akazi yako uko byagenda kose muri aka kanya ndagira ngo nkwereke umwe mu bana uyu munsi bafite ubumuga bwo kutabona nigeza kumwakira hano mu kiganiro ariko arambwira ngo nkunda Bushari namukoreye tablo ye ndashaka kuyimuha ntabwo nifuje ko ayimuhera mu gikari ahubwo nifuje ko ayimuhera live on TV kugira ngo n'abanyarwanda babibone iyo umuntu yakoze ibintu aba yarabikoze kandi nanone iyo umuntu akoze ikintu cyo gushima tuba dushaka ko ashimwa biba byiza iyo ashimwe kubera ko buriya umuntu iyo amaze gukora ikintu hari byinshi aba ateze kubona hari byinshi aba yifuza iyo rero umuhaye uwo mwanya ukanamushimira aba ari ibintu byiza cyane mbere yuko yinjiramo wenda ho gatoya umuntu yakweretse gukunda nkuru ngo ubyakira gute mbere yuko nkwereka tablo yawe Bro,
ubundi sinzi uko nakubwira urukundo inkundo zirarutana inkundo zirarutana noneho urumva nk'urukundo rw'umuntu ufite ubumuga bwo kutabona akabasha gushushanya ange kiyo kirandenze kabisa kirandenze kuko ni si yeah GF tugenge bro Jeze Salama Jado umeze neza fresh warangwa eba banzu muhobere fresh nacho cool together wa together sa icara hano gatoya icara hano no no na nicari hani wanje nacho it's fine Yeah, sense. Mezane, uraza urazamura mic yawe ho gatoya. Duherukana 2019. 2019 byagenze gute bro? Byarangiye neza umwaka warangiye nshimi imana. Ubwo mu meka ya bashimi imana cyane. Okay. Ya minister w'ubuzima yigeze kwemera kujya kwifuza kwivuza twagiye ku bitaro hariya. Imiti barayiguhaye bimeze gute ubona wenda hari icyo bitangamo gake. Ya na miti bampaye hariya ku bitaro ariko barebye ikibazo ufite barebye ikibazo mfite nacyo kintu nishimiye kumenya aho magaze ya okay minister niki wamubwira niki wamushimira ko yaragufashije bills yari remereye je narayibonye ndavuga ya bro sinzi uko nayovuga ukuntu namushimira kuba yaranambaye hafi akaga kumva ko ngomba kujya kumenya ko magaze ni ikintu mushimira cyane okay arakoze cyane minister Diane Gashumba warakoze kudufasha kugira ngo tumenye ese ibibazo byo bimeze gutaba ari ikintu kiza cyane ya bushara umufata gute ya bushara ukuntu umufata ni umuntu wakanguye urubyiruko kuko yakanguye urubyiruko twita twumva ko dushobora kuba natwe twagira ikintu dukora Welukuntu yaje mu njyana ye enge naramwumvaga ariko naramubona ya kuko namumenye nubundi mfite ikibazo ako nkumva ko nshaka kumubona tu ya naje kugira amahirwe mbona ifoto ye ndavuga kumbe ntuye bushari ngombe mukorera ikintu none duhure mubone fresh ya iyi ni tabula tuzaniye yego ni tabula yagufasha iminsi ngahe ya yamfashe igihe yamfashe hafi kwezi n'iminsi kuko nabonaga akantu nahitaga ngakora okay sa reka wenda tuyereka abanyarwanda muri aka kanya kugira ngo nabushaye noneho muraza ndagufasha imike ho gatoya Dr. nawe aragufasha iyo mike nganje uramufasha iyo mike ya bushi kugira ngo noneho umuvandimwe ayimuhereze live yingiyi ni yawe urahaguruka uyimuhereze nta kibazo muregera imbere ho gatoya nurangiza uyu muhereze ya tabron nziza yeah okay sa noneho bushari nashaka yicarire hariya nayishyira imbere ni yawe okay igire gutya nari Okay, akira mic yawe bro. Igitaburo uragira ngo ajye ayibona n'iki bushari. Ya. Nuko yakumva ko n'ufite ubumuga. Utabona. Ufite ubumuga wese. Ko ashobora kugira ikintu yaba yakora. Najye ayibona. Umuntu wayo kandi afite ubumuga. Ya, bushi. Yeah. Iyo umuntu abonye ikintu nk'iki hari ibintu iyo uri umuntu ufite ubumuntu hari ikintu kiza muri mind iyi tabulo uyifashe gute cyangwa se of course ugomba kwishima nyine kubera ko umuntu abagukoreye ariko nanone hari icyo bigusigira hari icyo bikwereka hari lyrics ziza nk'umuhanzi mu mutwe wawe ubyakiriye gute bro big bro sinzi uko nakubwira mbere na mbere ahubwo sante rakia sante sana ni twigendere ingiye kabisa Bro, sinzi ikintu narenzaho gusangiye birandenze kubona umuntu ufite ubumuga bwo kutabona abasha gushushanya urabona iyi ni isura imwe iyi ni yindi kandi ni amasura mu bihe bitandukanye ubu hano twari kugasima ahangaha turi mu makaro manishe yeah gusa ikintu cya mbere ndishimye sinzi ishimwe
muvandimwe wanjye nabasha kumugezaho gusa nanjye ndabyigaho muri Kenya Trap tugomba kumushimira kabisa bifatika nanjye bimvuye ku mutima ngomba kumushimira ariko mbere na mbere Imana imumere umugisha kabisa amen ya wenda mutize Mike ugatoya ndagira ngo wenda mubaze kwa iki wahisemo gukora ya amasura abiri atandukanye ya ni designer niko nabyita kuko nabonye ifoto ye yubu kuna ameze mbona nishize agitangira kuririmba mbona biratandukanye kuko hari n'umuntu wayibonye arambaza ati suri awundi nindi ndamubwira ati bose ni babushara ariko urumva ko ni igitekerezo ngiye nagize cyo kuvuharika mushanya agitangira nageze ubu ngo nihe ndirimbo yabushara ukunda ya ari indirimbo nkunda yaririmbye ariko aririmbira umukobwa bayita imeta imanda okay imanda ko icyo kundi imanda ya imanda nkunda kumva amagambo arimo asuko nari natangira gukugira gukundana ariko ako numva amagambo arimo numva ibinavuga ko ya ramutse ukunda umuntu muba mugomba kugumana mpaka apfuye ya nimba mukunda ni icyo kintu nayikundiye cyane iyindi ni ibizi kabisa urakoze cyane akwenda twinjire muri kwizi zanjye hano Dr. Nganji udupapuro tubiri udupapuro tubiri twose ubundi umusaza nawe afate dutatu dusigaye Gigi okay uraza kumbwira nimero urazerekana kuri kamera yawe Dr. duhere kuri Dr. wafashe kangahe imwe na gatatu okay rimwe na gatatu reka duhere kuri rimwe kuko ufite imwe okay hemejwe itegeko sibyo ubyumve neza hemejwe itegeko ryo gusinya contract kubashakanye yo kumarana igihe runaka cyarangira mugatandukana sibyo kuri wowe umva wasinya contract y'imyaka ingahe n'umukunzi wawe imyaka yama kwa chikaze nago navuga burundu oya kare ka kombesha bro hemejwe itegeko nta burundi riho hariho imyaka runaka iyo mushaka imyaka ariko musinye contract nirangira ntangaru buri rero numva nasinya byibuze nka 15 15 kuko wenda warabyaye no mwana yabatangiye guca kenge waza yagusinya indi kontra anagufasha to kubwira ati ndabona ni neza mwakomeza mama yo kurekana na mama ndabona ari sawa cyangwa mama nta mama yo kurekana na papa 15 kwera ko yakicira igisubizo mayi ni sawa 15 kwera ko wababyaye mu mwana umwana yabamaze kugira ubwenge wo gato yamaze gukura mushobora kwicara mukagirana inama yeah okay byaba ngo mugasenya nk'indi mugahita musinya n'indi mwamwarana fresh mwana nakoze sasa okay gatatu okay umukunzi wawe mugeze igihe cyo gurushinga sibyo maze umukunzi wakakubwira ko muri famiyi bamubwiye ko gomba kumukwa inkwano zingana n'amafaranga y'u Rwanda miliyoni 5 kandi wowe ufite miliyoni 3 wakwemera kujya muri bank ukaguza cyangwa wabireka ne byose no gufata risk nyine tu ushaka gufata risk kuguza ushaka gufata risk ukaguza kuko burya nimba ari n'umukunzi ntabwo bamuzanye ari umukunzi gusa aba ari umufasha ushaka kuguza mukaza mugakora akazi mukayatangada waguze aho kugira ngo umureke ya bibaye ngombwa fresh sana reka tujye kuri bushi okay dufite kangahe mbere dufite kane okay kane na kangahe ubwo ni na gatanu ubwo na kangahe na kabiri na kabiri okay reka tuhite duhera kuri kabiri havuyeho gukwa inka kubera ko turi abanyarwanda mu muco nyarwanda tuba tuzi ibyacu havuyeho gukwa inka cyangwa urabizi ko iyo umuntu adakuye inka hari ukuntu atanga amafaranga akavuga ati niyo ngurane y'inka havuyeho gukwa inka cyangwa gutanga amafaranga ku nkwano ni ikihe kintu ubona watangamo inkwano cyasimbura ibyo twavuze haruguru kuri wowe uvuga ati
iki kintu inka cyangwa amafaranga bikavamo twatanga amata mata mu nkwano eh mu nkwano kabisa atanga ibigega watanga amata akubera iki mu nkwano n'ubundi kubera iki amata kuko twamenyereye gukwa inka mu gihe na inka bazikuyeho cyangwa bagakura ayo mafaranga ndumva twakitangira amata okay sawa twakwitangira amata bushaje okay imana iguhitishijemo ni kangaye banzo ndebere ni tugeze kuri gatano okay gatano sawa imana iguhitishijemo aho gushyirije urukuri wowe wahitamo hehe kubera iki aho gushira ijuru Mwiza ni wabaye muri ADPR ni wavuga ngo tuzajya mu ijuru Imana ivuze ati noneho bushari reka turebe twagiye twiga ibintu byinshi noneho ngo uhaye amahirwe urashaka ku ijuru turishyira he wahitamo kuba rishyira he kubera iki nahitamo ko ijuru barimanura bakarizana hano mu isi Mwiza ubundi ijuru riba he barimanura se bari kura he sinzi menya ari iyo hejuru cyangwa mu ruhande rwo hirya cyangwa rwo okay. Ah, nje nakwifuza ko ba ijuru nyine riba rimwe tukaba rikaba ku isi aho riri hose simbizi rikaba ku isi twese kuko twese n'ubundi turi kiremwa cy'Imana. Yaba niba hari abahari baba mu ijuru yaba twe turi mu isi twese turi kiremwa cy'Imana. Nje numva ko nakwifuza ko twese tuba hamwe. Okay. So hasigaye kane. Kane. Arukorora bro iki kibazo cyumve neza kandi urampa impamvu ufatika sibyo arukorora ingurube no korora inkwavu wahitamo korora irihe tungo kubera iki icyo kibazo kirakaze ku muntu nka shehe Asmani Bushari kirakaze kabisa nakuyororera inkwavu inkwavu ntage ingurube wakora haramu wapi kabisa arakoze cyane arakoze cyane ubuvandimwe ngo hari indirimbo yashakaga kuririmba ho gatambere yuko tujya kugasima mu minota yacu dusigaranye ndagira ngo uza kumufasha kuri gitari na wanyegere hano yinjire nta kibazo yinjire nta kibazo ubundi dushime Imana turi mu kiruhuko turashaka ko umuntu wese udukurikiye uyu munsi Vazas ni special ku bantu bose bari mu kiruhuko ku bantu bose bakurikiye RTV ku bantu mwese mwese turi kumwe aho muri hose muvande imeze neza nta kibazo Gwino wicarire hano genda umusangwa po genda nanyura shortcut okay hari ukuntu nyura shortcut hano okay noneho mushime imana sibyo mushime imana ni RBA hafi yawe iyi ndirimbo igiye ku bantu bose bakurikiye televiziyo y'u Rwanda muri aka kanya abantu bose bose bakunda Bushari bakunda Dr. Nganji bakunda Jado muvandimwe yitwa Shema bakunda Shema Imana iri kumwe natwe mushime Imana bro iminota yanyu nk'itatu ubundi twikomereza n'ikiganiro bayita Shimwa Mana Shimwa Mana kubera iki Shimwa Mana hari ibitangaza imaze kugukorera mbehereye kuri mukuru wanjye ni mukuru wanjye okay kuba yaragize ikibazo cyo kugira ubumuga bwo kutabona hari benshi bapfuye bituma akibona abo bantu bapfuye ariko hakaba kiro nubwo yagize icyo kibazo ariko still iyo uri muzima uba ufite imbaraga zo gukora kugira ngo yereke abantu ko Imana hari icyo yagukoreye niyo mpamvu rero yayihimbye akimara guhuma kuba ko yari amaze kubona ko nyine akihumeka akibasha kuvuga aravuga ati reka nshime Imana wowe uyu munsi abayeho gute uko biri ntango sinavuga ko ari neza ijana ku ijana kuko hari ikibura ariko kuba hari ikibura no kuba gihumeka akabasha no guhunyeza gake gashoboka akabasha gukora ifoto nk'iyi ngiyi akabasha gukora akantu runaka byo biranshimisha nyine ndavuga ati uko biri nyine Imana ikwiye guhimbazwa ikashimwa sa mushime Imana uko mubyifuza bro Thank you.
ni gute tutashima uwo mwami shimwa mana shimwa uhabwe icyubahiro shimwa mana shimwa uhabwe icyubahiro uhabwe icyubahiro urabyuka mu gitondo ugasanga uri muzima hari benshi baba bapfuye muri iryo joro ni gute utashima uwo mwami wacu mu nzira tugendera mu byuma byakozwe n'abana b'abantu hari benshi babipfiramo ugasigara nacyo wayimana ni gute utashima uwo mwami w'abami uwo mwami w'abami shimwa mana shimwa shimwa mana shimwa uhabwe icyubahiro shimwa mana shimwa shimwa mana shimwa shimwa mana shimwa uhabwe icyubahiro uhabwe icyubahiro mana shimwa ya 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 uhabwe icyubahiro dore nanjye ndimo ndatigita ndimo ndakoda kandi ntututara no ku bodi mande no ku mora hafi kandi ndimo ndadufasha mfite umwuka w'abazima mbikora neza nk'umuzima nta kibazo hoya ndagihunga amaboko yanjye mu bicu nshima imana yonyine mu bicu nshima imana yonyine shimwa mana shimwa shimwa mana shimwa shimwa mana shimwa uhabwe icyubahiro shimwa mana shimwa shimwa mana shimwa shimwa mana shimwa uhabwe icyubahiro uhabwe icyubahiro mu bibi no mu byiza uburyo tujye dushima kubera urukundo imana yacu idukunda imitima yinangiye tuyegurira umwami mu bibi no mu byiza uburyo tujye dushima kubera urukundo imana yacu idukunda imitima yinangiye tuyegurira umwami tuyegurira umwami shimwa mana shimwa shimwa mana shimwa uhabwe icyubahiro shimwa mana shimwa shimwa mana shimwa shimwa mana shimwa uhabwe icyubahiro uhabwe icyubahiro wakoze cyane kuzana portrait cyangwa navuga tableau ya Bushari Bushari kandi nawe uzamusore mu rugo urebe family urebe ukuntu bimeze byiza aba ari ibintu byiza cyane ndashimira buri mwese twe turi kumwe ndashimira buri mwese kuri RTV ndashimira buri mwese ukunda Versus ni talent and passion nta kindi dukora usibye ko tuba dushaka kwerekana ibingibi iyo umuntu yakoze ikintu umuhanya agashima ndetse bikagenda neza cyane ndashimira buri mwese twatanyaye muri top 5 kwiza muri aka kanya ariko mbere yuko tugenda wiyicariye reka tugende kugasima dutujeho gakeya indirimbo ishimisha buri muntu wese ufite ibyo yanyuzemo gato turangiza turaza kuri no comment yacu n'umwana nawe twaramwakiriye hano yakoze ifoto ya Kobe Bryant mu minota mike ya turaza kureba ubundi tuze kugaruka twerekeza ku munsi w'intwari turi kumwe na mugenzi wacu Constant reka tubanze tugende no kugasima indirimbo ishimisha buri muntu wese ukunda trap music ishimisha buri muntu wese ukunda